Reka tonje tuikaze kureba X large twizera kumeze neza cyane uri hose twizera ko gahunda zitandukanye no kugenda ukora zimeze très bien. Hanyuma nkuko bisanzwe kuri episode zacu iyo uyu munsi tugiye kuba tuganira n'umukobwa murombona imbere ya camera za X large akaba yitwa Keza Nadia akaba ari Nyampinga w'u Rwanda 2022. Ubu ndi kuvuga Nyampinga w'u Rwanda kuko ndabizi neza uko bimeze kose yicaye hano agomba kuba yagira gutya kambari kamba. Umukobwa wese muri Miss Rwanda ngo butumfate nka Nyampinga w'u Rwanda 2022 kuko bose amahirwe arangana kandi bose bafite nyine chances zimwe. Reka ngo ikaze kuri X large nizara kumeze neza cyane Keza. Murakoze cyane. Kuki se batakwise cyiza? Icyo nicyo kibazo cya mbere ngiye kukubaza bakugize gato. Keza. Ubwo narakabaju we. Nago ujye usobanuza uvuga ati kubera iki mutavuze ngo rwiza. Rwiza Nadia. Gwanyi sasha ko arabona ko ndi keza nyine ndakabaje ako yo iyo kantu kari ya kantu ari keza nyine kabare kabara kantu kari finyori ukuntu nk'ukuntu abantu bari kureba X large baraza kuza kudubwira kuri comment murabona keza ari finyori ari keza nyine meze neza yego meze neza amakuru abako ni meze ubu rero uri mu bakobwa 70 bazavamo 20 bajya muri bootcamp yego urabyiteguye byiteguye gute ndabyiteguye mu buryo buhagije ko twese tuzi icyo dushaka kandi dutegereje uriya munsi wo kujonjoramo bazakomeza ni bootcamp ya nta kibazo hanyuma noneho Keza turagenda tuganira ku bintu byinshi bitandukanye bimwe na bimwe cyane cyane binagaragara ku mbuga ndabona muri zino mbuga zitandukanye dukoresha mu buzima bwa buri munsi hari kuzamo ibintu biri gutrendinga cyane ni Miss Rwanda cyane cyane n'ibibazo byinshi bitandukanye ibirimo abashobora kuba wenda bagira gutya bagakotora abashobora kuba bagira gutya utuntu mbese udusha utuntu n'utundi kubera icyo aribyo biri gutrendinga cyane kurenza ukuntu hano ubu ngubu ibintu byakagombye kuba ari show tuzi ngo bigiye gukora ino cyangwa ni kwa kundi kwirekura sometimes kwanyu mukunda kwifata cyane mwakora akantu gatoya kagaba trend. Oya no mu buzima busanzwe ntawe utavuga ijambo uko ritari twese turibeshya ahubwo wenda twanenga abo bandi abo bashaka kubicuruza cyangwa kubisakaza ahantu hose ariko rero ari ikintu kimwe tugomba kumenya numvaga wenda nyuma yo kubona ko ibintu biri gutrendinga cyane ari ikintu natekereje ndavuga ni buriya iyo umaze kugera hano ugatungwa kamera ugafata mikrofone kenshi na kenshi ubugiye mu buryo busa nkaho buri public so nukuvuga ngo abantu baba bafite icyo nakwita rights zo gukomentinga whatever you say niba ari ikintu kiri funny bakakigandaura numva nta kibazo numva bitakagombye kugutera ipfunwe cyangwa se kumva ko ubabaye ikuntu nago nanone ni ibintu bi normal buri wese arabikora ariko ubisakaje abafite impamvu zitandukanye niyo mpamvu usanga bifashwe mu buryo bw'inegative kandi video n'undi biri publiye ariko ubikase akabisakaza hari igihe abafite izindi mpamvu zitandukanye wenda twirengagije impamvu ze wenda ni ikibazo ishobora kuba ari impamvu yo gushimisha no gusetsa abantu tuyifate gutyo kuko urumva byanze bikunze turi kuganira nawe Keza ubu ngubu mu kanya ndakubwiye ngo soma X large ukabisoma nabi kandi uri kubibona ako kantu gatrendinze ari ikosa ryaba ririmo na urumva yambwira ku gitekerezo cyawe kuko urumva cyane kugira ngo ujye aho ngaho ubutayari uri muri public kuko na public iri gutora ni nayo guha amajwi niyo mpamvu ibintu byinshi cyane ukora ni ibintu biri exposed biri kujya hanze abantu baribona biri kujya ku karubanda umuntu akibaza ari ikibazo biba bitwaye. Yes biragitwaye biragitwaye byaba gato byaba kanini byonyine gufatirana umuntu mu ntege nkeze niba yakotoye cyangwa yavuze ibintu uko bitari numva ari ibintu byagafashwe nk'ibintu normal umuntu ntabisakaze mu buryo bwo gusetsa cyangwa iki ubu bibona se aseke ariko ariko namwe mwaduka kandi no muri bibiliya handitse ngo ikigusetsa gisakaze n'abandi baseke oya nako ari cyiza nkatwe ntabwo tubimenyereye buzanye nabo bimenyerere ga mujye mutubabarira hagati aho ngaho ufite ikibazo kimwe wenda tugaruke kuri ako kantu bameze gute cyane cyane muri groupe abakobwa bari gutrendinga bitewe n'utuntu bagiye bakotora bameze neza cyane ntabwo byabahungabanyije
ntago nzi ntago mbabereye mitima yabo ndakeka wenda muri groupe y'umuryango akizeze ntawa byishimira erega buriya nibyo byita kubaka izina nta muntu utazi ko uri umuhanga keza ariko keza nugera ari abakubwira ngo kiriya cyitwa ngo icyo ukavuga ati ni antenne kandi tubona ko ari igiti urumva kiga trending okay kananye nze mbikore mu kanya ubwo trending all right nuko nguko agatanga nyine birumvikana twa nagaciyemo kugira ngo wenda tuganire ibintu bize kuza kugenda bimera neza cyane hanyuma uri returning contestant cyangwa ni ubwa mbere ugiye muri Miss Rwanda ubwa mbere ubu ibintu bijyanye n'ubwoba bigeze hehe urabona ibiri imbere hanyuma sasa turi mu matora arimo ibi biganiro mbese ikintu kije kigutera ubwoba ni nk'iki cyane ikintu cyaneraga ubwoba cyambere nuko hari ukwiyandikisha hari nonono wo gutangira ukabishyira mu bikorwa stage ya mbere uko tugenda tuza nko kukumi kamera za kwiga gusaba abantu bagutore ugenda umenyera ubwoba bwarashize ahubwo uri kugenda wiga ibindi bintu bikurikiyeho experience yo kuba wavuga n'umunyamakuru experience yo kuba wahura n'abandi bakobwa mugasharinga ibitekerezo experience yo kwiga ibindi bintu bishya ubwoba bugenda bugabanuka ko uri exposed ku bindi bintu bishya mu buzima bwawe experience yo kuba wagira gutya urabona nk'ubwo uramutse ukotoye utari muri Miss Rwanda utari mu public figure birangirira aho ngaho muri hood ariko iyo uri mu public figure bira trending iyo nayo ni experience ubwo urumva ko nabyo ari ibintu biba bikenewe mu buzima hanyuma noneho umuntu akibaza so far ubu ngubu wize iki muri kino gikorwa urimo wenda ntabwo turagera mu kuba wenda uzakomeza muri bootcamp ukanakomeza kugera kuri finale ubu ngubu nk'akantu ushobora kuvuga uti so far hari ikintu runaka amaze gukuramo muri kino gikorwa ndimo maje kwiga ibintu byinshi ariko by'umwihariko hari ukuntu wiyemeza noneho ukaza kubona ko noneho ushoboye kuba wakwiyemeza hari kuba bavuga ngo ngiye birano nzabikora hari noneho no guhura n'amachallenge menshi cyane kuba wabyigira kuba washaka wakora ubushakashatsi kuba noneho utava ku izima nubwo ni buri kuri ba bantu batangira project atatarishuwa neza yayigeramo hagati agasanga noneho hari n'igisho no kuvuga ati ibintu n'ibingora nzabivamo ariko hari ukukamirika ukavuga ati nzabiharanira ya umuntu agenda yiga uko kwiyemeza rero umuntu ahura na byinshi ubwo rero uzi ibyo ukuntu bimeze nko gukora ubukwe buriya ntabwo nawe urakora ubukwe ubundi biba ubukwe invitation zasohotse invitation zisohotse abantu baramenye ko ufite ubukwe n'itariki wibeje ukabivamo kaba kabaye ubwo icyo gihe umaze gusohora invitation uravuga uti kabaye no gukomeza straight so ruvuga ngo ubu ngubu umaze kubijyamo fresh uri nimero kangahe 29 hanyuma ku manota abafana bawe bari kukwigaragariza cyangwa bari kunyigaragariza ariko narabasaba kongera gushyiramo akabaraga kugira ngo amanota ndabona muri kugenda murushanwa cyane amanota abandi baratumbagiye abandi bari hasi abandi bari gutya abandi bimeze gute ku biriya by'amanota ni investment cyangwa ni n'abafana ubu se ko niba ari abafana mbona abandi bari hejuru cyane abandi nyine iyo umuntu agukunda anagushoramo iyo umuntu agukunda aragutora iyo umuntu akuzirikana aragutora iyo umuntu yakwishimiye aragutora rero ubwo ni abafana biriya rero se bari kuvuga ngo hari abari kugenda bashoramo yes bashoramo mbuga bari kuvuga ngo hari abari bari gushora cyane rwose mwese wowe nkubwiye ngo ntore se wabushoye barashora of course oya baravuga wenda nka keza wowe ukavuga uti mfite miliyoni zanjye wenda eshanu nzicyoye muri iki cyangwa se papa wawe cyangwa mama nzifite nazishyiramo cyane rero se amafaranga batubwiye ko gutora ari mobile money n'amafaranga ari kuri konti gutora bisaba amafaranga niba uyafite yatoresha rero ni ugushoramo none se wenda urabona ko mu makuru dufite ni uko mu gutorwa babiri gusa nibo bazatambutswa n'amatora si ibyo ubwo babandi bari muri za magana ni bariya n'abamaze kwemera icyaha baravuga bati twe tuzatambutswa n'akanama nkemurampaka bo ntabwo icyo nakivugaho cyane ariko buri wese n'amahirwe ye buri wese n'imbaraga ze tuzatambuka uko
uzaba agenewe kutambuka azatambuka niko biri imana kandi zabijyamo hagatonga wo mushinga wawe ni ushingiye kuki umushinga wanjye ni wo kurwanya inda zitateganyijwe ako nibanda ku ngaruka abakobwa baterwa inda n'abana babivukiramo bahura nazo okay umushinga ni ikigi kirimo kiri unique cyane gishobora gutuma umuntu uri kureba ubu ngubu bavuga ati ijwi ryanjye narimuhaye mbese umconvincing ni bisanzwe ni ikibazo gisanzwe gihari ndetse kinahangayikishije igihugu ariko by'umwihariko abagerageza kubikemura leta bakora uko bashoboye kandi turanabibashimira uruhare rwawe rero no cyangwa itafari ryawe nanjye nk'umwihariko numvaga nshaka kuzana kukwibanda ku ngaruka bahura nazo kuko buriya na COVID-19 ni kugira ngo abantu babone agaciro cyangwa imbaraga ifite no kuzana ababinyuzemo cyangwa abatakurikije amabwiriza bakaza bakavuga ingaruka bahuye nazo mu kutakurikiza amabwiriza so natekereje ko ariyo strategy nanjye nazana nk'umwihariko wo kuzana ingaruka abakobwa bahura nazo n'abana babo bahura nazo bikaba nk'intwaro igaragaza ko bya bintu biri sérieux tugomba kubihagurukira tukabirwanira okay hanyuma noneho keza ni umukobwa ufite imyaka ingahe ufite imyaka 19 19 yego ubu ni ngo biriya bintu byose bahamise Rwanda urabifata ku myaka yawe ugitekereza kuba umumiliyoneri kuri iyo myaka tubwire rimwe wicaye hasi utekereza kuba ukuntu waba umumiliyoneri ubundi kera wasangaga umuntu atangira gutekereza ibintu byanjye n'ibyo ngibyo yari muri za tarani yarataranitse ubu muri iki gihe reba zino generation z'ubu ngubu usanga umwana yatangiye gukorera cash akiri no mu ishuri ubona bimeze gute ntabwo bituma umuntu afunguka hakiri kare bigatuma wenda hari ibintu bimwe na bimwe cyane cyane bijyanye wenda n'umuco bijyanye n'ubuzima bwa busanzwe bwa buri munsi byangirika ntabwo byangirika ariko nanone iyo ujyanye iyo urengereye cyane ushobora kugira ingaruka runaka bikugira mu buzima bwawe nyine ku mwana ukiri mutoya ariko nta kintu bitwaye umuntu ufite ubushobozi bwo kuba yashaka amafaranga yabikora ku myaka iyo ari yo yose ahubwo ikibi ni ukurengera kuba byanagukoresha ibindi bintu bidasanzwe duherutse gukorana ikiganiro n'abamisi nabo bari muri Miss Rwanda baravuga bati depression nyinshi ubu ngubu iri ku bantu bari munsi y'imyaka 24 ngo nibo bari depressed cyane icyo nacyo uracyemeza nawe cyane ibi no mu mushinga wanjye ibi no mu mushinga okay good gishingireho none ukitubwira watanze urugero yaravuze ati muri iki gihe abantu usanga benshi urubyiruko cyangwa se bari muri siyo y'imyaka nk'uko nguko wenda mwebwe muri Miss Rwanda usanga ujya kuri social media ngo nazo zibigiramo uruhare ugasanga umwana arireba reba imyaka ifite yajya kuri social media yabona umwana uri muri Amerika bagasanga ni mu millionaire cyangwa se ni billionaire akumva arashaka kumera nkawe bigatuma akora amakosa n'ibindi tubwireho gatoya nko mu Rwanda ubona ari iki kibitera kuba ikintu kijyanye na depression kiri kwiganza cyane mu bantu bari munsi y'iyo myaka mbere na mbere bihera hasi bihera ku mwana ukiri muto uwo mwana ukiri muto hari ibintu biri basics bamuha cyangwa bamutoza then bikamubera nk'imico uko agenda akura iyo umwana umutoje kunyurwa n'ibyo afite ukamutoza kumwereka ko n'ibyo bike yakoze byari byiza cyangwa hari umwana ashobora kuza akubwira mama nashushanyije aka kantu kuko ati yes you are the best kandi nta n'ikintu kimwe kiri kugaragara ariko kongera kuvuga ngo kanongere nshushanye kugira ngo nongere njye kwereka mama bitera kuraje umwana kugira ngo akomeze akore aharanire ko ibyo agezeho ari we wabigizemo uruhare ibyo bintu rero bihera hasi iyo umwana yatangiye gukura akagera muri iyo myaka turi kuvuga yarabitojwe hari ibintu bimwe na bimwe bitapfa kumunyeganyeza kuko abazi ko ashoboye ku giti cye kuko yabitojwe byabaye nk'imico kuri we nk'imyumvire kuri we abo bandi rero baba muri bo bumva bakwifuza iby'abandi cyangwa n'ibyo bindi wari uvuze hari igihe ushobora gusanga ababyeyi babifitemo uruhare hari n'igihe ushobora gusanga n'umwana ku giti cye muri we ayumva atanyuzwe akumva yaba nk'undi ikindi cya kabiri nk'akantu nashyiraho nk'inama nabagira yesi birahari ni na byiza kuba watunga amafaranga ni na byiza kuba wakwamamara cyangwa ukambara neza cyangwa ugasa neza
ariko nibiga umuco wo kubiharanira duke twawe ariko nibura tubwo rutwa ya ube fier y'ibyumaje kugeraho ube proud y'ibyuriho y'ibyumaje kugeraho y'ibyufite ni handu sanga ufite utuntu duke ariko nta muntu wapfa kuza kukunyeganyeza ariko wa muntu wabonye ibintu byoroshye mu buryo bworoshye biroroshye cyane kuba yanabitakaza kuko ntagaza agaciro kabyo ubona ku bakobwa kenshi na kenshi tusubiye nanone ku mbuga cyangwa se nibyo tusanzwe tumona ibivugwa ibiganiro bitandukanye ku mbuga byose usanga bavuga ngo bamwe bishora mu ngeso cyane z'uburaya muri cadre yo gushaka amafaranga kandi yenda yihutisha ubukire ajya kumva nguriya ngurumva usanga niba umukobwa nti nakini n'ikintu numva wenda wana commenting aho kubona umwana w'umukobwa aba nko mu nzu ihenze mu gihe nyine abantu baba bataza akazi akora ugasanga tayari nta kindi kintu biri automatic ko bahita batekereza ko ari izo ngeso ajyamo ibyo ujye ubibona ya ese kuba wenda nabona keza tuye ahantu mu gipangu cyiza nitayimo kuba wenda nazi umurimo akora bihita bigiraho bihurira no kuba wenda yaba ari muri za ngeso nari nkomojeho ntawe twatunga urutoki kuko ntawe tuzi nubibona arabikeka agabazi neza ibyo ari byo cyangwa n'impamvu ariko ni nabyo ndi kuzana mu mushinga wanjye hari benshi birengagiza ikintu runaka nyamara bakajya mu bindi bintu bakagwa nko mu mutego w'imyanzuro mibi bafashe mu buzima bwabo then ingaruka zikabazira runaka abo bakobwa ushobora kubona yego ntago uzi ibyo akora ariko uri kubona yambaye neza asa neza ariko wa mukobwa nyine utaratojwe kunyurwa n'ibyo afite akifuza akaba yanabikora ibyo ngibyo kugira ngo abone amafaranga cyangwa abone ubwo bushobozi uwo mukobwa wundi afite bikaba byamukoresha ibikorwa runaka njye rero yesi birahari ariko nge nk'intwaro mfite kandi mpora ngendana ni ukugaragaza ingaruka ese wo mukobwa wabonye undi mugenzi wawe ese nuramuka ufashe ino nzira mu buzima bwawe urabona ihuye niwe ushaka kuzabawe mu buzima buri imbere izo nama kenshi na kenshi se bijya byoroha ko umuntu azumva reka nkubwire buri muntu wese agira inzozi z'ejo hazaza abafite uwo azifuza kuzabawe ibyo bintu rero nibyo kuzana ukabifata ku mukobwa then ukabihuza n'ibyarimo kamwe se inzu uri kunyuramo ihuye niyo wiyemeje cyangwa niyo ushaka kuzanyuramo hanyuma wamwereka ko atari kubinyuramo cyangwa asa nk'uwatambikiriye kamwereka ingaruka azahura nazo mu gihe yakomeje kugendera muri izo nzira zitakwiriye kugira ngo rero umuntu uri kureba kino kiganza ataza kuvuga ngo ariko keza kari kuvuga ashaka kutwumvisha ko ari umumarayika afatiye tugendeye kuri experience mu buzima kugeza kuri ubu ngubu warangije secondaire yego wari watangira kaminuza oya ntabwo uratangira kaminuza wayirangije ryari secondaire umwaka ushize nyuma y'uko urangije ishuri niki cyagukipinze bize Nago dusoje kera ariko hahise hazamo no kuba igihe cya Miss Rwanda cyegereje ndumva ari byo nahise mba concentre nabyo hanyuma noneho baravuga ngo iyo wicaye hanze wowe utaratangira ishuri uhura n'ibishuko byinshi tubwize ukuri ibishuko ubona umaze gusa nkaho uhura nabyo muri kino gihe gito umaze hanze utari byiza ku giti cyanjye cyangwa nibyo wagiye uhura nabyo wenda uri mu wa gatandatu ni suko twabyita ibishukora cyangwa ni wasanga ari igihe ari ukuntu biba ari igihe cyabyo abantu bakabyita ibishuko oya nta muntu udahura n'ibyo wakwita ibishuko ahubwo wenda uwo bitindaho cyane cyangwa uwo bigira icyo bigira mu buzima bwe n'uwabihaye agaciro akabiha umwanya nyine uwo niwe biba ntago nawe narahuye nabyo ariko ntago ubungubu wabi shaka wenda ntabihaye agaciro wahuye nk'ikihe mu rugero ba igishuko naba nahuye na igishuko wahuye nacyo ukavuga ati ari nguyemo kabisa ko ndagitse ndarusimbutse tutirengagije ibindi kuri umuntu uwo wifuza amafaranga kuri umuntu Wewe regarde twagerageje kugira niba ari icyo ngicyo na telefone ni igishuko kuko ushobora kubona umuntu apostinze nk'ikintu ukaba wakifuza kandi wenda uteganya nk'amafaranga mu minsi iri imbere
Yes, urarutambuka ariko nyine ntago kabura kuba avuga ati wow urarukwetu ni bwiza cyangwa ura muntu yambaye neza ariko nyine tuvuga ati kanihangane na bakunda uzasanga bavuga wenda bashobora kuba bababeshyera cyangwa se ari ukuri kuvuga ngo abantu muri iki gihe ngo bakuru basigaye batereta abana cyane bakugezeho ntabwo barakugeraho cyangwa ntabwo bigeze bakugeraho oya ntabwo barangeraho nese umuntu yakunda n'umuntu bangana imyaka oya ariko hari ukuntu bavuga ariko si ubundi mugani mubajije kubera iki iyo umugore cyangwa igitsina gore gishakanye n'umusore ukiri mutoya bitrending ariko iyo umuntu w'umugabo ashakanye n'umukobwa kuko dufite ari umujyama ujyuza ku mbuga dusigaye tumwita Jeteme David yashakanye n'umukobwa ufite imyaka niba ari 22 kandi bafite 68 ariko no big deal nimyumvire nimyumvire ko buriya abagabo n'abaprovider n'abaprovider kandi impamvu nyine akenshi bikunda kureba umukobwa agashaka umugabo uri mukuru kuri we nuko nyine nibura basaba yaratangiye gukora bafite amafaranga bari umuprovider bari umuntu mukuru ufite ibitekerezo then umugore nyine ahora ari hasi y'umugabo nyine abashaka kuhita agenda akisanga mu mari tu oya nagaruka isanga mu mari ariko nizaba zidahari ariko nibura agomba kuba ari mukuru kuri we afite provider turi aho ngaho afite security niyo taba ntabwo ndi kuvuga ngo amafaranga ndi kuvuga na providinga ijambo ryo kuvuga ni ikira sibwo navuga ngo iki provider ndumva ukuntu mbyumva nyine wenda naba ari kutumva niko mutware mutware ku buryo wenda keza ufite imyaka ya 21 ugashakana n'umusore ufite imyaka 21 we ntabwo yaba ari umutware ya agomba kuba ari we okay ntabwo ngiye kujajinga abandi aho kuri side yanjye nge numva nashakana n'unduta imyaka wenda utajya uvuga uti imyaka itari mikeya wumva yaba kurusha nk'ingahe ibaye mike cyane itanu ariko abaye akurusha n'imyaka 15 mwabana nta kibazo kuko nanjye mama yambyaye kuri papa muri imyaka yes so nukuvuga ngo ibyo ngibyo ni ibintu biri otomatike byariremye gute nyine ibintu bisanzwe ni amahitamo y'umuntu oya ndavuga ukuntu Imana yabiremye umugore agomba na ntuzana na Adamu niwe watanze Eva kugera ku isi kandi nta n'umwe w'umugani tuzi kandi urebye Adamu ku mafoto bajya batwereka arashaje niwe wamutanze kandi ubona ko Eva kiri inyasta urumva ko ari amafoto tujya tureba mugani Imana niyo yabikoze niyabipanze gutyo njye ndumva ariyo ntuza ariko n'umugabo ushatse umugore mukuru ni amahitamo ntabwo twabijyamo cyane ko ntabwo tuba tuzi aho bahuriye kandi baravuga ngo urukundo buriya ni impumyi kandi ni byiza niyo baba bameze ukuntu ariko bakundana biba byiza bamwe mu bambisi twagiye tuganira aba bari muri Miss Rwanda muri uno mwaka bamwe bagiye bavugisha kuri bari deklara barerura bavuga ko bafite abakunzi keza we yaba ufite umukunzi oya byagenze gute oya nawe uhari ari igihe ushobora kuba mwenda mwarumvikanye kuvuga ati rero muri ino minsi ngiye kuba nkwihakana yewe kugira ngo turebe nimba ibintu bitakora inuze ariko Miss Rwanda muri uno mwaka sinzi nimba warabibonye ko yagerageje gufungura ibintu byinshi byasaga nk'aho ari amakondisiyo menshi ubona ko byagiye bigabanuka ni iki ushimira Miss Rwanda uno mwaka mana we nta kintu ntayishimira kuko buriya kompetisiyo iryoha nyine iyo harimo kompetisiyo ingeri zose abari hasi abari hejuru abaringaniye pari byane byo kuvuga ngo ni abantu barenze ni abantu baciriritse ni domaine imwe ariko kompetisiyo iryoha iyo harimo abantu benshi cyane ikindi cya kabiri nta kintu badakora kugira ngo baduheshe agaciro mu buryo bwose bushoboka buriya Nyampinga ibyo ahabwa cyangwa ahagera ku giti cye ni ukumuhesha agaciro kandi se nta kintu dupfana nta na kimwe ariko kandi twese aho tuva tukagera nta muntu rwose utagira inyungu muri Miss Rwanda
njye wari ukuntu nabitekereza ndavuga mugani wawe ukuntu competition yagiye iryoha cyane muri urebye nko muri uno mwaka ukuntu yabaye wabonaga ko ari competition kuko n'ubu ngubu abantu bicara hasi bakavuga ati Miss Rwanda y'uno mwaka uzayegukana ha kabisa ni danje iyo usubiye inyuma njye mbona yakagombye kugimara n'amezi atatu mukagenda nk'uku nk'uku muri 70 mukajya muri boot camp mwese urumva bagatangira kugenda bakura bo batatu babiri pore bikagenda pore wavamo akirikare kutarinja kuzi kuri imwo warangiza ugahita uvamo nukwanga icyo gihe iyo bavuyemo nk'uku nk'uku kuri 70 abavamo ari 30 ntabwo bafilinga nabi uvuga ati n'ubundi turi benshi tuvuga ati twari benshi cyangwa hari umubare runaka ariko uzi uri mu boot camp bakagenda bakuramo hanyuma noneho amatsiko ufite nayayi cyangwa se ikintu wifuza cyane cyangwa ubu nifuje kuva na kera nk'umuntu ushobora kuvuga nawe akavuga ati nashaka kuzamenya cyangwa se gufinda ngo ubuzima bwo muri boot camp kubaho ibyumweru bingahe utari mu rugo uri kumwe na bagenzi bawe gusa mwiga kuriya wowe wumva amatsiko yawe ashingiye he ashingiye muri ba batatu ba mbere baba bagiye kwanonsingwamo miss niye he uba wumva cyane cyane ufite amatsiko stage etape ufite amatsiko etape cyangwa urugendo rwose mu rugendo rwose ahantu uba wumva hano hantu ndashaka reka nkubwire ufite amatsiko yo kumenya utuntu twinshi bazatwigisha ibintu byinshi ngize amahirwe yo kugikomeza bazatwigisha ibintu byinshi bazadutembeza ahantu henshi bazadumenya gutandukanye kandi ibyumweru bitatu ni igihe kinini cyane ngomba kubyaza umusaruro ntanaramutse mbaye Nyampinga w'u Rwanda ariko nibura nakuramo ubumenyi nakuramo experience nakuramo gutembera nakuramo kuba umukobwa umva wibana n'abakobwa ni platform ibigwaye mileage ubu wabaye ubuzima noneho ntabwo byane byo muri interna umva muri interna mu mwese mwambaye uniform ariko noneho ugiye kwiga kwifata neza kurya neza kwitwara neza hari ibintu byinshi byinshi cyane umuntu yungukiramo then akarusho wagira amahirwe noneho wabyunguka ukawagira n'amahirwe yo kuba Nyampinga ngo package kabiruzuye nuko ubu amahirwe masa ubwo ndakeka bari kureba X large ndakeka mwaragiye mukurikirana keza mu biganiro byinshi bitandukanye mwagiye mukurikirana ukuntu yagiye atambuka muzakomeza mu amahirwe mumushyigikire kugeza kuri finale agataho ngaho rero kugira ngo umuntu agwe amahirwe kuri ubu ngubu bigenda gute mbere yuko mvuga ntago nakubwiye uburyo nzashyira mu bikorwa umushinga wanjye okay nabyo bitubwire kuko nari nakubajije ni wowe strategy ufite ni iyihe noneho kugira ngo itandukane n'ibindi nakuzana izo ngaruka ariko nzabikora gute mbere na mbere abakobwa bataraterwa inda urubyiruko muri rusange ni ukubaganiriza tuzabegera turabaganirize aho tuzabakura nko mu mashuri tugafatanya n'inzego nk'amatorero zitandukanye imiryango itandukanye ifasha abo bana cyangwa ifite ubushobozi bwo kuba yahura n'abo bana tukabegera then tukabigisha ubwo buryo bwo kuba bakwirinda kuko bafite ubushobozi bwo kwirinda and then tukongera tukabaremamo icyizere kuko nibo Rwanda rw'ejo ikindi cya kabiri nifuza kwegera abo bakobwa batewe inda tukabaganiriza tukabomora imitima yabo tukaba nka nk'ubufasha buri very supportive ku buryo umwereka ko hari icyizere cy'ejo hazaza kuko aba yaritakaje icyizere aba yagize ingaruka nyinshi cyane nk'amadepression kuba yagira trauma kuba yakwiyanga urumva n'izo financial access ntaba yazigira izo rero twamara kumwomora tukaba twamufasha kuba yagira twamuha ubushobozi bwo noneho wo kuvuga ati ngiye kuba nagira intambwe ya mbere yo kuba nakwikura mu izino ngaruka tukaba twamufasha kumwigira imishinga iciriritse then tukamushakira abasponsoringa iyo mishinga and then byarangira nibura byabibaye nka proof igaragaza ko ntago ari twe twabasunitse cyangwa twabibakoreye ahubwo twabikoze ariko nabo bagize mu rundi ruhare mu kwikura muri izo ngaruka and then nabo bana bagize kuba baravukiye muri ubwo buzima nabo ni ukubaganiriza kuko tukeneye urubyiruko rushoboye kandi rwifitiye icyizere abo bana baba baragize amatroma baba bariyanze baba baragize ibintu byinshi cyane mu buzima bwabo bishobora kuba byatuma bataba urubyiruko dukeneye muri iki gihe cyangwa mu myaka itanu iri imbere kuko umuvuduko u Rwanda ruri guteraho imbere ruri kugenderaho rugomba kujyana n'urubyiruko narwo rufite imbaraga bingana rero tukabaremamo icyizere then tukabereka ko
hari ubushobozi bafite budasanzwe nuko baravukiye mu bwo buryo atari impanuka cyangwa atari ikibazo kuri bo. Ibyo bintu rero nabikora nifashishije inzego zitandukanye. Banyemereye bakanshigikira, Miss Rwanda ikanshigikira, tukakorana na Leta, ibigo bitandukanye bifasha abo bana ndetse n'abandi bose bakwifuza kugira uruhare mu gukumira kino kibazo. Hanyuma uburyo bantora kubari mu Rwanda na akanyenyeri 44 akanyenyeri 1 akanyenyeri 29 urwego akanyenyeri 544 akanyenyeri 1 akanyenyeri 29 urwego yes then ukemeza ubwo ngomero ni 29 eh ukemeza amabwiriza and then abatari mu Rwanda ni www.igihe.com then bagakurikiza amabwiriza turi mu departement y'imyidagaduro batabona Miss Rwanda then ni foto yange kuri 29 bakantora abantu ubu ngubu nkuko wabitubwiye bari kubikwereka kabisa bari gufyonja fyonda ubu ndabiza hano mukuntu mwicare nk'aba Miss ukuntu ari ukuntu wicara ukareba amanota yawe ukahuza n'amafaranga amaze kugenda ukavuga ngo ibyo ni mukajya mu mbere mujye mureba amanota amafaranga amwe muyaretse amafaranga azaza pole hanyuma noneho abari kureba X Large twagandiye na Keza nuko mwabyumvisha ibitekerezo afite ni byinshi kandi byubaka ubwo mu mushyigikire bagomba kumushyigikira hanyuma kandi nawe ugomba gushyiramo akawe kugira ngo ugere kururumva kawe nuko ejo bundi nibigera hahandi abantu bose bazaba bavuga ati hano ni wowe ufite urufunguzo rwo gukomeza nawe uzitware neza uzitware neza nuzagerageze uzitware neza nzabikora uzabikore ubundi ukomereze muri bootcamp hanyuma n'izindi etape zose zisigaye bizagende neza so nuko ngo kuhagata ngaho rero abantu bakomeze bashyigikire Keza nukujya kumutora nkuko yamaze kubwira hanyuma kandi kindi muduhe comments mutubwire ukuntu mwamubonye ukuntu mwamwumvishije kandi twizere kuzagera kuri bonne chance merci asante san thank you.